agakoresho kameze nk'uburoso bwo koza amenyo kazajya gakozwa ku ishinya mu kanwa kugakoresha bidasabye ko yikomeretsa mu gihe kitarenze iminota 10 akabona igisubizo. Ni umwe mu buryo inzobere mu by'ubuzima ziteraniye mu nama y'iminsi 3 i Kigali zigaragaza ngo kwisuzumisha virusi itera sida kuri buri wese yakoresha ariwe mu rugo aka gakoresho mu gihe kitarenze iminota 10 gatanga igisubizo kigaragaza uturongo tubiri dutukura dusobanura kwipimya afite virusi itera sida katagira icyo kagaragaza bigasobanura kwipimye ari mutaraga kuri iyo virusi. Ni uburyo ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ko buzagira akamaro abanyarwanda mu gihe buzabutangiye ngo kuko buzagabanya umubare w'abasetaga ibirenge mu kwipimisha indwara mu ruhame yemwe n'ingendo bakoraga bashaka iyi serivisi. Dr. Sanzimana Sabe ni umukozi ushinzwe gukumira no kurwanya indwara virusi itera sida mu kigo RBC. Mbere wajyaga ku ivuriro ukipimisha ugatonda imirongo rimwe na rimwe hakaba n'abagira ubute bwo kujyayo kandi wenda bafite n'ubwo burwayi. Ubu rero ikigezweho ni uko umuntu ashobora kwipima ari iwe mu rugo cyangwa ahandi hantu yiherereye igihe abishatse, ndetse bizafasha ba bandi batamenye ko banduye na virusi itera sida kuba bakwipima. Uretse aka gakoresho umuntu ashobora gukoresha ubwe agakojeje ku ishinya mu kanwa ngo hari n'ubundi buryo burimo agakoresho gakoreshwa ku maraso avuye ku rutoki imiti ifite ubushobozi bwo guhangana n'ibyuririzi bya virusi itera sida uburenze ubusanzwe yemwe no guterwa urushinge rw'amezi 3 rushobora gusimbura imiti umurwayi yari bufate muri icyo gihe. Gusa nanone ngo ntibisobanuye ko buzakora ubwo ari busanzwe mu kwisuzumisha no gufata imiti mu kurwanya virusi itera sida. Ku ruhande rw'urugaga rw'abafite virusi itera sida ngo umwe muri ubu buryo ukuri bo babwakire nk'inkuru nziza ngo uko buzajya bubavuna amaguru bugacungura umwanya bakoreshaga mu kujya kugura imiti buri kwezi. Ya mu kwivuza mbere habagaho ikibazo cy'uko umuntu ufite virusi itera sida yagombaga kugenda buri kwezi kufata imiti ku kigo nderabuzima, ariko ukurikije uko iyi nama ibyo batugejejeho nuko ubu ngubu ntabwo bikiri ngombwa yuko umuntu agenda kwa muganga buri kwezi. Uburyo bushasha bwaratangiye guko umuntu ashobora kufata imiti y'amezi 3 akaguma mu rugo akikorera imirimo ye. Ibyo ngibyo ntabwo byashobokaga mbere n'abana bigaga babaga ku ishuri buri kwezi bagombaga gusaba uruhusa kugira ngo bagende gufata imiti, ariko ubu ngubu azajya bayifata mu mezi 3 akore akazi ke neza ashaka ubuzima kandi abeho neza nk'uko abyifuza. Yaba gukoresha imiti mishya ihangana n'ubukana bwa virusi itera sida, yaba uburyo bushya bwo kwipima iyi virusi ku giti cy'umuntu ngo ikigwara RBC kizajya gitanga inama no gusobanura ikoreshwa ryabyo ku bagiye kubikoresha. Iyi gahunda mu gihe yabitangiye ngo iyi serivisi zizajya ziboneka ku bitaro byatoranijwe, ibigo by'amashuri n'aho abantu bakorera akazi yemwe no mafarumasi. Mu Rwanda abafite virusi itera sida babarirwa mu 300,000. Magingo aya amafaranga atangwa na leta hamwe n'abafatanyabikorwa bayo mu kurwanya virusi itera sida ni hafi ya $200,000 z'amadolari ya Amerika buri mwaka, ni ukuvuga akaba ka 170,000,000 z'amanyarwanda. Kubw'Imana Vedate TV 10.